Заворінща. Ndashaka kutavuga umwanya munini. Nkavuga umwanya muto. Nitwa Spiri Hakizimana. Ndi umwe mu bayobozi ba hano. Ndashimira Imana ko Imana iduhaye umwanya wo kuvuga. Akenshi dukunda gutumira abashyitsi ngo mubumve babaganirize ijambo ry'Imana. Ni byiza nabo tuba tubakumbuye, ariko rero Imana nayo hari igihe ishima ko dukora uwo murimo. Ndashaka kubaganiriza ijambo rivuga ngo Imana ije kukubera amaboko. Imana ije kukubera amaboko. Ndagira ngo dusome. Zekariya, igitabo cya Zekariya, ibice 4 umurongo wa 6, turageza ku wa 7. Mvuge bikeya duhanure muri uyu mugoroba, kuko numva hari ubuhanuzi bumanukiye. Haranditse ngo arabasubiza ati, ijambo Uwiteka atumye kuri Zerubabeli ngiri ati, si kubw'amaboko kandi si kubw'imbaraga, ni kubw'umwuka wanjye, ni ku Uwiteka Nyiringabo avuze. Wa musozi munini we wiyita iki imbere ya Zerubabeli? Uzaba ikibaya. Azazana n'ibuye risumba yandi, barangurure bati nirihabwe umugisha, nirihabwe umugisha. Amen. Tumbe biriya zacu tuganire. Nari mvuze ngo Imana ije kukubera amaboko. Amaboko y'Imana akora ibintu birenze ibyo twebwe dushobora gutekereza. Kuri iyi si hari abantu bahaba kubera ko bafite amaboko y'abandi bana bashyigikiye, bafite amaboko ya famiye, bafite amaboko y'inshuti zabo. Hari n'abandi bantu bahaba babeshejweho n'amaboko gusa y'Imana, kandi abo nabo ntibabayeho nabi. Nababeshweho n'andi maboko y'abandi bantu nabo babayeho, ariko ayo maboko y'abantu hari ibyo adaterura. Hari ibyo bakubwira bati ibingibi byo ntabwo tubishoboye. Ukagerageza gukandaho, ugakandaho, ugakandaho bikanga, ugakomanga bikanga, kubera amaboko y'abantu hari ibyo aterura, hatari n'ibyo adaterura. Uyu bita Zerubabeli yahuye n'umusozi, aribaza ngo uyu musozi uwashaka bawufasha, uwashaka abantu bakafasha uyu musozi, nareba uko twawugenza. Imana iramubwira ngo Zerubabeli, reka nkubwire iki kintu, si kubw'amaboko, si kubw'imbaraga, njye Uwiteka nkirisha umwuka wanjye abatari abanyembaraga. Imana ifashe. Ndashaka kugira ngo ugere aho ushaka kukubwira. Amaboko y'abantu agera igihe akananirwa, bamwe bakakubwira ko batabishoboye, abandi bakabura umwanya, nawe ukeka ko babishoboye,
kugeraho bikananirana bikanga pe. Ufite uburyo bwinshi bw'uko utekereza ko byashoboka ariko bikanga, ariko ibyagiye bishyanga byari birindiriye amaboko y'Imana. Ibyo amaboko y'abantu atashoboye, amaboko y'Imana aje kubisobora. Tuyereze icyubahiro n'Imana yacu, twese tuvuge ngo amen. Ndashaka kubumva twese tuvuge ngo amen cyane. Amaboko y'Imana abasha kubiterura, nta kintu na kimwe kigira uburemere imbere y'amaboko y'Imana. Ibintu byose biroroshye, na ya ndwara yawe iroroshye, na bwa bukene buroroshye, na bya bindi uhura na byo biroroshye, na bya bindi bikubangamiye na byo biroroshye. Imbere y'amaboko y'Imana nta kintu cy'uburemere gihari. Imana igiye gukora ikoresha ibintu bitatu. Ishobora gukoresha itegeko, icyo ni icya mbere, ikintu cyose kikivana mu nzira. Icya kabiri, ishobora gukoresha ijambo ryayo, ishobora gukoresha umwuka wayo. Ejo bundi kamye nyanza ngo yakoresheje umwuka wo mu mazuru. Ibintu byose nudatekereza ngo uhamagaye Imana kugira ngo ikundize, ntabwo Imana igihagurukaho yicaye ngo ize gukemura ikibazo cyawe. Rekada iravuga gusa, uwo mwanya ntiyanawubona, iranawufite ariko ntiyakwiriguza. Icyo si ikintu kiremereye cyatera Imana guhaguruka. Cyakoze iyo cyabangamiye umukiranutsi, gishobora gutera Imana guhaguruka ikagendagenda. Ibintu byateye Imana guhaguruka ikagera ahantu yumva biyibangamiye ni igihe yari irimo itekereza ngo uyu mwana w'umuntu acungurwa ati turamukura amaboko amufite ya shitani. Nicyo kintu cyasabye Imana gutekereza birambuye. Ariko ibindi byose, ibijyanye n'ubukene, ibijyanye n'ibindi bikwirukankaho, ibijyanye n'indwara, ibijyanwe n'abadayimoni bakoherereza, ibijyanwe n'ibyo baguhuhera, ibijyanye na biriya, ntibyahagurutse Imana. Imana iravuga gusa uhereye none ahanga bigahagarara byose. Tuyihe icyubahiro ni Data wa twese. Twese tuvuge ngo amen. Ikindi koresha ni amaboko yayo. Ishobora gukoresha amaboko. N'ibindi ikabikoresha kugira ngo ugire ikintu ihindura. Imana yabwiye Zerubabeli, iramubwira ngo si kubw'imbaraga izawe ntazihari, izawe zananirwa, izawe zabura umwanya, izawe hari izindi zizisumba. Ariko kubw'Imana yacu, ni Imana ifite imbaraga ziri hejuru, ziri ku rwego rukomeye, zibwira abadayimoni bakagenda, zibwira abarozi bagahagarara, zitegeka ibintu byose bikicara. Imana ifite ikintu bita imbaraga zisumbye izo wewe utekereza, zisumbye izo wakwibwira. Izo mbaraga nizimanukire ku buzima bwawe, nawe uzibone, nawe uzakire, zireme, zikore kandi zigereme. Imbaraga z'Imana zimeze nk'imiti. Iyo umuntu anyweye imiti, ntabwo imiti gukiza umwanya wo utekereza ko iri bugukizemo. Imiti irinjira ikagenda yiyinjirira gahoro gahoro gahoro, ikagenda ikaza guhubirana neza n'ahantu hateretse malariya. Imbaraga z'Imana rero zimeze nko kunywa ikintu bita umuti. Ntabwo waba wazibwira ngo ubu ngubu ni nko gusenga ni nko kunywa ikinini.
ntabwo ikinini kibwira ngo ndakunywe hito nkiza ako kanya. Oya, gusenga ni imbaraga ubutumye zikagenda gake gake zigasesera mu kibazo, kuko amasengesho ntajya ahusha. Iryo ni ikosa adashobora gukora. Aho kugira ngo amasengesho amere nk'ahubutse, ahusha iki, akemura ikibazo agihushije, arakirindira. Amasengesho akakirindira. Uko niyo tekinika y'Imana. Ukagira ngo yarasibiye, ukagira ngo ntarakora, kumba arakirindiri. Amasengesho abashaka gufata ikintu atagihushije ngo kibere nk'icya. Oya, Imana ntigikora utuntu ngo tumere nk'aho tugize. Niko yihoreye Farawo, akajya yisararanga akibaraguza akagira gute, ariko Imana ikavuga ati hari ahantu murindiriye namukubita nkamera nk'umuhushije. Hari ukuntu amasengesho muri gusenga ashobora kutagira ikintu akora kano kanya, ariko arashaka kutazagira ikintu ahusha. Ariko ashobora kuza gufata ikintu uburyo bundi butuma kitinyagambura. Nicyo bita amasengesho y'abantu benshi. Imana ibwira abantu, Imana ko numva ko ngiziyerekwa, ariko reka nere guhanura mbere y'uko mvuga ibyo nashaka kuvuga. Imbaraga zasenye Yeriko ntabwo ari imirindi y'Abisirayeli. Imana yarapenetreye yinjira mu gikuta imbaraga zayo. Aya masengesho usenga yinjiye ahantu ari inzira, abona ntiyagiterura ku wa mbere, ibona ishobora kugiterura ariko kigasigara n'imizi. Arakirarira ikibazo, ariko Mana we Data, haleluya, arangije arakirindira, aragitegereza. Niyo mpamvu umuririmbyi yanditse, yaririmbye aravuga ngo ndetse no gusenga k'umwana muto, ndetse n'umwana muto uzi gusenga Imana ntabwo azagira ubwo azafashaho gusenga. Mbibutse ko rezo ya MTN yabura izatigwa, hari aho wagera ugasanga ntizikora hamwe na hamwe. Ariko aravuze ngo umuntu uzi gusenga ngo nimwibagirwe yuko aho turi hose yuko gusenga kwacu, waba uri muri gereza, waba uryamye, waba uri mu bitaro, waba uri muri bambani, waba ucecetse, waba uri muri Rwandaya, waba uri mu Rwanda, waba uri mu mahanga, netiwaka y'Imana irakwegereye kurenza umwenda wambaye. Gusenga ntabwo ari amashuri, gusenga si amafaranga, gusenga nta kiguzi. Yaravuze ngo ndetse n'umwana muto uwanditse Bibiliya, yaravuze ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro. Iyo yongeyeho icyo bita umwete, Rata, haleluya, amaboko y'Imana agiye gusumira ibyari biguteye ubwo. Amaboko y'Imana agiye kubifata, amaboko y'Imana agiye kubyambura ububasha. Tera, haleluya, niba turi kumwe, labe agiye kubifata. Zolime enegostile ine prest ozi egre, birasinzirira aho bitari bigiye kukugeraho. Kubera iki? Iyi Imana igiye gukoresha amaboko yayo. Ni Imana ibanza gutanga umwitangirizwa, abantu bakagira ngo bashyikirishe pe. Hari n'igihe bareka bakabyina, izashobora no kureka n'umuroza kuroge abugutamike cyangwa se abuguye mu buryo yateguye kubuguha. Ariko ikintu atazashobora, azategereza kuri bupfu bimuyobere. Dore hambere ahangaha igiherutse kuba, Pawulo avuye mu kirwa cyitwa Imerita, baramucani agira ngo ni abantu, abona baramusinja agira ngo ageze ahantu ngo kumba aho bacanye ngo hari inzoka ituye iryana igira ubumara bari bayizi. Baravuga ati reka tuyimutege,
kumwica arapfa akindutse. Kumbi ntibakamenye Imana hari urukingo Imana yadukingiye. Irabiza abaduturanye nabo, irabiza abaduhura nabo, irabiza abadusakiza, ariko hari urukingo Imana tubana n'ubumara bw'igisaba. Abantu baduteye bategereza ko turi bupfe cyangwa dusaba tukaririmba urwo tubonye, bakabibura ngo bagiye kubona. Babona uwo batekerezaga ko ari bupfe kubera inzoka yamuriye, babona ahagurutse ameze nka mine yigenze. Arababwira ati ndacyahanura, reka mbatangarize ko ibintu biracyakomeje. Uri kumva Imana akumva hari ibintu iri busumire uyu mugoroba, nabyumva bimurimo ahaguruka atere haleluya cyangwa nk'ebyiri avuga ati birakwiye. Hari ibintu Imana igiye gusumira. Ndashaka kuguza gutangariza ko amaboko y'Imana aje gusumira ikibazo, aje gusumira ikintu, aje gusumira kugumirwa, aje gusumira uburwayi, aje gusumira ibintu byari bikwicariye, hari ibyari bikuryamiye, hari ibyari byaranze kuvaho, ariko hari amaboko y'Imana aje kubifata. La nitala inimbrere lestosi kidrere il ne praiste. Hari umusaza ukuri imbere, birashoboka ko hateretswe n'amaboko akomeye. Iyi sigira abantu b'abanyamaboko bavuga ariko ijyana, ariko amaboko y'Imana aje guterura. Ndumva afite ubuhanuzi. Amaboko y'Imana agiye guterura ibintu byari biguteye ubwo. Lobile Alistair. Data haleluya cyane. Atekerezaho. Mureke mbabwire. Dufite amaboko y'Imana ashobora kurangiza ikibazo. Ukibaza uko kirangiye. Hari amaboko y'Imana ashobora gukora ibintu bikomeye. Umva ikintu Imana itangaje muri uyu mugoroba. Ije kubera amaboko ubuzima bwawe, cyangwa se kubera amaboko abatari bayafite. Ushobora kuba nta miryango, ushobora kuba nta suti, ushobora kuba nta mafaranga. Amaboko yawe ntiyari yihagije, ariko Imana ije guhagarara iruhande rwawe, ihagararane nawe, ikubere ikintu bita amaboko. Wakira amaboko y'Imana. Dore iki nicyo gihe. Ndashaka kuvuga ngo ibigufashe birakurekura. Imana Zerubabeli yari yagerageje agira ubwoba, aravuga ati reka mpamagara abantu bafashe. Ariko Imana irababwira ati reka si kubw'amaboko, yewe Uwiteka nyirisha umwuka wanjye ku bantu batari iki abanyembaraga. Ushobora kuba udafite imbaraga, ushobora kuba utari umuhanga, ushobora kuba unaniwe. Biravuga ngo nimukomeze amaboko yasu asukuma amava asukuma, mukomeze n'amaboko atenebutse. Hari igihe ugira amaboko ukagira imyaka ugira imbaraga uvuga ariko ijyana, hakaba n'igihe ibintu bigera igihe bikananirwa. Iyo ugeze aho unaniwe, uba ukeneye kurambirwa n'amaboko y'Imana. Amaboko y'Imana aragufata akakurera, ukarererwa mu maboko y'Imana, ukabaho mu maboko y'Imana, ukagenda mu maboko y'Imana. Amaboko y'Imana araguporoteja. Abarozi bakaroga, abagerageza bakagerageza, ariko ukabaho uri mu maboko y'Imana. Dore inzira z'Imana rero zimwe zirenze ibihumbi. Imana igiye kunyura aho uri,
kandi amaboko y'Imana aje kuguterura kuko aho uri ntiwahirenze. Amaboko kandi si kubw'imbaraga. Ndashaka gufata umwanya wo gusenga. Hari ikibazo wewe utakwikuramo. Hari ibyo wewe utakwifasha. Hari ibyo wewe utashobora. Ariko amaboko y'Imana hari n'ibintu Farawo nawe yabonye. Abatekinisiye biwe baramubwiye ngo ibi ngibi byo byakozwe n'urutoki rw'Imana. Ntitwabigerageza, ntitwabipima, ntitwabona uko tubihindura, ntitwabona uko tubikuraho, ntitwabona uko tubyigizayo, kuko byakozwe n'ifite amaboko. Uzabaze bageze ku mugezi bita hava muri Ezira ngo yari yakeneye umwami amubwira kugenda, amwemerera kugenda, ngo byari bikeneye ko amusaba, aramubwira ati reka tubahe abasirikare baherekeza nimugera kuri hava mutaza guhura n'umubisha akabatangira. Ngo arangije aratekereza aravuga ngo ariko nibuka yuko amaboko y'Imana yacu atari magufi, ari amaboko yihagije. Ngo arangije aramubwira ngo ingabo zawe zihorere. Imana yacu ni Imana idapfirwa n'amayira, ni Imana ifite amaboko y'imbaraga, ni Imana ifite amaboko yihagije. Aramuhakanira ngo bageze ku mugezi bahura n'intambara ibatunguye, ngo ya Mana yacu irururuka irazira bikora kandi bigenza neza. Aya maboko ndi kwabwira ngo Imana ije kukubera amaboko. Nigeze njya kuburana n'umuntu, noneho umuntu tuburane, tuburana afite amaboko. Yari afite amaboko y'amafaranga, yari afite amaboko y'izina yitwa. Uwo nanjye nari niringiye ndamuhamagara sanga ari mu kazi keshi. Ati sindibona umwanya kugira, ariko nihorere ndahamagarayo nanjye mvuge. Ahita agira misiyo ijya ahantu kandi biba ngombwa ko namba telefoni bakoresha, nubwo yari akomeye biranga kandi nta gisibye. Umuhanuzi araza ati zo prere zo prere, wiringiye amaboko y'abantu ariko ndashaka kuyakuraho nkakora nk'Imana. Mureke mbabwire, turafite Imana, turafite Imana data data, haleluya, turafite Imana. Ndashaka kukubwira amaboko agiye kuguterura ukarenga ibyo utatekerezaga kurenga, ukumva Imana ikoze ikintu gikomeye. Ati senga, ndasenga nyisenga, Imana irambwira ati Uwiteka ndashaka kukwereka ko ndi Imana. Turagenda tujyayo, njyayo numva nyine numva ko mfite isezerano yego, ariko ntazi ko biri bugende uko ndi buhagere. Abantu babatanga buhamya yari yazanye nibo bahaje, bahageze bahindura amagambo. Imana izi kwinjira, nabwiye ngo imbaraga z'Imana zirinjira. Ntabwo amaboko y'Imana ajya afata ikintu ngo agihushe, iyo abonye ashobora kugihusha irakirindira, irakirindira ikagitega iminsi. Oya, n'uriya muntu uguteye ubwoba, n'urya gukanze, humura. Imana ifite ikintu bita amaboko menshi, igira amaboko y'iminsi. Si ngombwa ko Imana amaboko yayo yanga yasanzwe ngo igire gute. Ishobora kumutega amaboko y'iminsi, iminsi ikamwakira, ikamucecekesha, ikamwambura icyubahiro yari afite, ikamwambura agaciro, ikamwambyisha hano, ikamukura ku ntebe yari yicayeho. Imana ifite amaboko menshi yakoresha ikakuvana ikibazo imbere.
tugezeyo basubiranamo. Umugabo arabaza ati ndashaka ko muvugisha ukuri, kandi nyuma yuko bigaragaye ko mwabeshye murakatirwa igifungo iki n'iki. Umuntu umwe aratekereza ariko ndajya kubeshya ibintu bitari byo, fungwa shyanaruri. Undi aramubwira ati reka nkubwire ibyo twavuze twavuze. N'uyu waza aratubwira ati tuzavuga uku nguku. None se mwarayonye ati mwatubwiye ko tuvugisha ukuri, ntabyo twabonye nibyo yari yadusabye ko tubivuga. Arangije aravuga ati rero nta bintu byinshi, murokora aratsinze. Basubiza ibyo bagombaga kusubiza. Icyo ashaka kukubwira nuko Imana yagukorera ubuvugizi dayimoni agatangara. Imana ije kukubera amaboko. Twongere tuvuge ngo amen. Twongere tuvuge ngo amen. Imana ije kukubera amaboko ihagararane nawe. Imana ije kukubera amaboko. Ndumva hari ibintu Imana igiye gukora. Ndumva hari ibintu Imana igiye gukora. Nuko ikiganza cy'Imana, ikiganza cy'Imana kiri muri iri teraniro. Ndabona hari abantu bari bafitwe n'amaboko, ariko Imana ije kubakura muri ayo maboko ibashyira ahandi hantu. Ndabona hari abantu bagiye kurekurwa, hari amaboko yari abafite, rambura ikiganza cyawe. Ndashaka ko tudatinda, ahubwo dutinda dusenga. Hari amaboko ije kugukura amaboko, nawe kubera amaboko ikuvuganira aho utabasha kwivugira, igukorera icyo utabasha kwikorera, igukorera icyo utashobora. Imana ije kuba amaboko yawe. La PNE de strain, haguruka ku maguru yawe. Ndashaka kugira ngo dusengane Imana. Ni magari. Amaboko y'Imana aje gukora ikirenze icyo watekerezaga kubona. Amaboko y'Imana aje guhindura ibintu. Turambura ibiganza byacu. Hari abantu ndi kubona nkabona bameze nk'abantu bafitwe. Hari abantu ndi kubona mbona bajya kwegera imbere, ariko amaboko akabasubizayo. Hari abantu ndi kubona nkabona bameze nk'abari mu minyururu. Hari abantu ndi kubona nkabona hari amaboko yabatsikamiye. Hari abantu ndi kubona nkabona imitima yabo ntituje, bahora n'ubwoba butarangira. Ariko uyu mugoroba umva Imana igiye gukora ikintu gikomeye. Imana igiye kurengera abantu benshi muri iri teraniro. Imana igiye gukora ikintu gishya. Ugiye guhura n'Imana. Ugiye guhura n'Imana ikora. Tera haleluya cyane. Zola pifo ni de costine e bine de ostine. Tambuka. Umva uko ijwi ry'Imana rimbwiye. Mbonye utsikamiwe ku buryo burenze. Mbona umeze nk'umuntu uri mu mwobo. Ngiye kubona mbona umeze nk'umuntu wicariwe. Ubuzima bwawe bumeze nk'ubudatuje. Waje ufite agahinda. Waje ubaririza inzira. Uvuga ati ndashaka guhura n'Imana.
Imana yakigira amaso. Nubwa mbere mubonye, ariko Imana yacu yamubonye. Yamubonye mbere y'ukwaza. Topine fegre. Imana irambwiye ngo uhanganye n'umwuka ukomeye cyane. Ubuzima bwawe bumeze nk'aho bufitwe. Wagezwe amajanja kugira ngo upfe. Hari n'abatanze ibiguzi byinshi ngo upfe. Ariko umva ko Uwiteka mbwiye. Arambwiye ngo iri joro agiye kugukura mu maboko. Izwi rirambwiye ngo rirayanyuma kuko iri joro ugiye kurara urekuwe. Wari umeze nk'umuntu ukingiranye ahantu, ariko ugiye kurara urekuwe. Dutere haleluya niba twishimiye kubaho. Haguruka, stop inegire, rambura amaboko yawe wigenda. Iyi Imana uhuye nayo ijwi ririmo rirambwira ngo wanzwe n'abantu, abantu barakureka. Ibintu byiragenda biguca mu myanya y'intoki. Uwo munsi ntiwongeye kubona abantu ukundi. Ariko umva ukuntu Imana ivuze. Hari amaboko yafatiriye ibyawe, hari amaboko abifite, hari n'amaboko afite ubuzima bwawe. Ubuzima bwawe ni buke, none uburi muzima, ejo ukaba wagize. Ntufite sinzi uko navuga. Nawe ubwawe ugeze igihe wumva wizinukwa ku buryo wibaza nawe icyo ubereyeho. Ariko ndashaka kugira ngo iri joro Imana igushinganize muri bendera. Kuko waje mu ijoro ryo gutabaza. Iyo waje gutabaza ikwiyereke. Iyo waje gutabaza uhure nayo. Talabine eresti kodrai. Ndategeka ziriya mbaraga ngo zikurekure. Ijwi rirambwiye ngo nawe warigeragereje ngo ushake ibyakurengera. Ntawe utagiye. Ngushaka ibyo nawe wakora kugira ngo wirinde ayo maboko ariko yarananiwe. Ibyo byakuriye amafaranga ugira ngo wipoteje ariko biranga. Dore uyu ni umugoroba wawe. Watanze ibiguzi byinshi. Tanze ibiguzi byinshi. Ariko biranga. Ijwi rirambwiye ngo nukizwa neza. Imana iraguhindura uko abantu batatekerezaga. Kandi ngiye kubona mbona marayika akujombye inshinge ebyiri. Mbona guranu y'amaraso ari mu mubiri wawe. Ijwi rirambwira ngo Imana iragukijije. Ijwi rirambwiye ngo ni Imana igukijije. Imana iguhinduriye ubuzima. Rambura ibiganza byawe dusenge. Ndashaka ko twinginga Imana. Ni umwanya wo guhura n'Imana. Data ndagushimiye. Data ndakunezerewe. Data ndakunezerewe. Data ndakunezerewe. Data ndakunezerewe. Data ndakunezerewe. Iki nicyo gihe. Iki nicyo gihe. Iki nicyo gihe. Iki nicyo gihe ngo ubone Imana. Iki nicyo gihe ngo Imana igutabare. Iki nicyo gihe ngo Imana ikurengere. Iki nicyo gihe. La mine bosta. Le fata kitle. Iki nicyo gihe. Iki nicyo gihe. Hari ubutabazi ndi kumva. Hari imbaraga ndi kubona. Hari ibintu Imana iremye. Hari ubutsinzi. Hari inzira zari zarasibamye. Hari ikintu Imana igiye gukora. Hari ibintu Imana la wile bola stile vode constikidra. Hari ibintu Imana igiye gukora.
kurema hari ibindi imana ibohoye hari ibindi imana iremye hari ibintu uwi labia stolia zomine gofen nicyo gihe cyawe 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 zola pifo iletara sikibine hari amaboko agiye kukurekura tinze ibiganza hejuru tinze ibiganza hejuru murambure neza murambure ibiganza byanyu mwakire hari ibintu bigiye kuba labilefo hari ibintu imana ije kukubera amaboko imana ije kukubera amaboko stala binefoni olibaya sana letosika la basanse bini netali ya bostis nicyo gihe cyawe cyo kwakira nicyo gihe cyawe cyo kwakira umva umva uko ijwi ry'imana rimwe mbonye ijwi numvise ijwi rimbwira ko hari abantu bafitwe n'amaboko akomeye abatwara umwuka abatwara ubuzima ndasaba uriya muntu wo hirya hari wowe turebanye wowe ufite imisatsi idefirije utambukuze hano yes mana yacu ni imana hagarara hano ndashaka kubabwira iki ndashaka gusaba abantu bose batsikamiwe n'imbaraga hari abantu bahumeka bikanga hari abantu mu ijoro babura umutekano hari abantu ibyo bakoze byanga hari abantu shitani yatwaye amahirwe yabo hari abantu batari nubwo kumvara amaboko yabafashe yabafatiriye uyu ni umugoroba imana igiye gukora operasiyo ni umugoroba imana igiye gukora ikintu kidasanzwe tere intambwe wihuse uhagarara ko ndashaka gusengera abantu sinabona uko mvuga umwumwe cyangwa undi urabizi wakoze urugendo wavuye kure ariko hari amaboko agutsikamiye yanze kubaka yanze kubyara yanze gushaka yanze kutinda ku kazi muhagarare hano imbere mutambuke mwe usa nkunda abantu bakora ibintu vuba vuba kuko ndashaka ko mudatinda n'ubuhanuzi imana impaye wowe nagiye kubona mbona umeze nk'umuntu uri muri senyenge umeze nk'umuntu ukingiranwe mbona umeze nk'umuntu ukingiranwe ijwi rirambwiye ngo ukwiriye kubigiramo uruhare kugira ngo imana ikubohore ugomba gukizwa neza kandi ukizera yesu nk'umwami n'umukiza wawe nyuma yo gukora icyo nagiye kubona mbona umuntu araje akata senyenge uzisohokamo ijwi rirambwira ngo n'imana ikubohoye nawe icyerekezo urimo n'ibyo ukora nawe umeze nk'utabyikoresha nawe ubwawe ntiwiyizi wariyobewe ariko niwemera uyu mugoroba urakubera umugoroba wawe imana ije kukubera amaboko ngo hagire imbaraga zikurekura akira kubohoka mukecuru imana nibohora ubuzima bwawe imana yagusimbukije ipfu nyinshi ihagarara ku buzima bwawe ariko n'ubu ngubu ikurinze urupfu imana irarukurinze kandi rwari rugutunguye
iri joro imana igukuriyeho ikintu wari kuzahura nacyo nyuma y'iminsi 17 murambura ibiganza byanyu mana ndagushimira mana ndakunezerewe kini cyo gihe ngo abantu bakire kubohoka kini cyo gihe zone pota afrika retostis imigre uriyo inzira zawe zari zifunze ariko zigiye gufungurwa tara telefone ebinesi mbaraga z'imana ziremye ikintu gikomeye ku buzima bwanyu ndategeka imbaraga zose ndategeka amaboko yose yarabafite ndategeka imbaraga z'abarozi ndategeka imbaraga z'umwijima ndategeka imbaraga z'abakonikoni ndategeka imbaraga zose zibarwanya ndategeka imbaraga nizirekure baba katika jina la Yesu mwizina rya Yesu reka icyubahiro cy'Imana reka amavuta y'Imana reka gukora kw'Imana mwizina rya Yesu rambura amaboko yawe neza hari ikintu topine fo zopiretiste hano harimo abagiye mu bapfumu bibwira ko ziriya mbaraga zagira icyo zibafasha ibyo byabateye umwaku abantu bagiye mu bapfumu mubaho umwanya bahagarare hano bigirane imbere mutambuke mwigirane imbere kuko Imana irambwiye ngo harimo abantu bagiye mu bapfumu muzana cyesara mudashaka kubohoka Imana ibaziture muhagarara ahangaha urabona nkawe uri umwana muto uzajyaga mu bapfumu ugiye kureba iki vayo hano nawe Imana ibirimo ikora hano Imana ifite amaso imbaraga wavanye mu bapfumu ni imbaraga zitazigera ziguha umutuzo mu buzima bwawe ni imbaraga ziri gutuma utaba ahantu hamwe n'ibiziriko wagiye kwishakira baguhaye ibyo wisiga ariko byose byakubereye icyangiro gikomeye ariko kuri uyu mugoroba Imana igiye gukura muri ayo maboko Imana ikubohore ubuzima bwawe buri ahantu iyo umunsi utabasha kubukura biragusaba gusenga kuko shitani urupfu ashaka kuzapfa ni urupfu rw'amayobera n'urupfu nawe uzaba utazi uko urupfuye Imana irambwiye ngo senga amasengesho y'iminsi itatu sinirirwa na gusengera iryo niryo sengesho ugomba gusenga wibohore Imana ikubohore wowe dore baguteye umwuka w'uruzerero ntabwo bahantu hamwe uhora ugenda uranyumva niko kure ngo ni ukuri uhora ugenda kandi ugenda utazi iyo ugiye ariko umva uko Imana ivuganye nawe iravuze ngo niwihana Imana irakugirira neza izo mbaraga zikuveho
ngiye kubona mbona ugenda uzerera uzerera uzerera. Ubwo ni umwuka bagushyizeho. Dore nawe ntacyo uzatunga. Biragusaba gusenga. Ko ngiye kubona mbona umuyaga urimo uraguhuha mu ntoki. Ariko gusenga guhindura ibintu. Ndashaka kugira ngo mbasengere. Data wa twese, mpamagaye imbaraga zisumbi z'abantu, mpamagaye imbaraga z'Imana, mpamagaye imbaraga z'Imana, mpamagaye gukomera kwayo. Ndananiza igitero icyo ari cyo cyose, kura urupfu kuri uyu muntu. Imbaraga zawe nizigaragare, umwuka wawe wera namurengere. Turazeborefeya, icyubahiro cy'Imana nikibe ku buzima bw'uyu muntu. Niyakire gutabarwa, niyakire, niyakire, niyakire. Egera hino. Imana imbwiye ibintu bikomeye ku buzima bwawe. Imana irambwiye ngo gira umutima wo guhindukira. Ubone kugira, ubone kwakira kugira neza kw'Imana. Va mu byo urimo kugira ngo wakire. Ngiye kubona mbona igisa n'inzoka kizingiye ku maguru yawe. Ijwi rirambwira ngo reba uko kizinga zinza amaguru yawe. Nta ntambwe utera, nubwo ugenda ugira ngo uragenda, ariko hari imbaraga zigufite. Umaze guhinduka indirimbo mu bantu benshi kubera uburiganya bwa shitani. Biragusaba kuba mu bihe byo gusenga ukava mu byo urimo kandi ukihanira kureka. Barakubeshye, arakubeshye. Nusenga urabona kugira neza kw'Imana. Turambura ibiganza dusenge. Mana ndagushimiye. Wabwiye Zerubabeli uramubwira ngo yewe Zerubabeli, si kubw'amaboko ahubwo ni kubw'imbaraga. Njyewe Uwiteka nyirisha umwuka wanjye batari abanyembaraga. Uyu mwanya turagira ngo ukore ubuvugizi ku bantu bawe. Uyu mwanya turagira ngo urengere abantu bawe. Uyu mwanya turagira ngo wumve gusenga kwacu. Uyu mwanya turagira ngo utabare abantu. Uyu mwanya imbaraga, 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 imbaraga. Ndalastora lepola sala gulestine reposti inigoti dry pirefo desiriwiya. Mu izina rya Yesu tunanije imbaraga z'abadayimoni, tunanije imbaraga z'umwijima. Natuye kubohoka gukomeye, natuye kubohoka gukomeye. Ndashingana uyu muntu, ndamukura mu mbaraga z'abadayimoni. Talapistine hagaciro uru rugendo yakoze, ariko waje uvuye he? Kuko ngiye kubona mbona urimo urava kure, mbona urimo urateguza, mbona urimo urateguza. Waje uvuye he? Arimo arambwira ngo yaje avuye Nyamirambo, aje kureba Imana. Mwanyemereye mugahindukiza ibiganza? Wari utuye unzi? Si ubwa mbere umbonye? Uyu muntu mwaretse tukamushingana
kugeza ubwo imyuka y'abarozi ibura umwanya akongera akakira ubuzima bwe agahurira n'Imana kuri ubu butaka. Ndabona Imana irimo kubyutsa ahantu. Kuko ngiye kubona mbona washatse urupfu. Uburiyo ubigenza kugeza ubwo nawe uyibara nk'umuntu wapfuye. Ndagira ngo utangareze ko ugiye guhura n'Imana y'abapanikoti iguhe kubaho. Arimo aravanga nta munezero yigeze agira muri Yesu. Imana yakubonye ikakubona mu bandi igiye kugutungura. Uyu mubabaro waje uzanye ukawurengana ibikombe ukaza hano jano mugatenga gushaka Imana. Ndagira ngo ngutangarize nk'umukozi w'Imana ko Imana ihinduye ubuzima bwawe. Yoboka inzira y'agakiza kuko inzira zose bagiye bakurangiye zakuriye ibyawe. Amaboko y'abantu yarakurekuye neza, inshuti zigushira abantu bagushiraho, usigaye uri wenyine. Nawe twa ko muri kumwe barakurerega, ariko hari amaboko y'Imana aje kuguterura. Imana ije kugukorera ubuvugizi. Dutunge ibiganza tumwatureho umugisha. Mana ndahagaze kandi warambwiye ngo abo nzahesha umugisha bazawakira. Kandi urambwira ngo mu kiganza cyanjye ushyizemo umuti. Toka mu izina rya Yesu. Amen. Umva wowe ndeba umeze nk'umwana. Ni wewe. Senga. Uziko mbonye ijwi rimbwiye ngo Imana ikurinze kugwa kunda. Ahubwo nkibaza aho bivuye ndeba uri umwana. Se kw'Imana fata kuri iyo nda yawe. Yegwe dore wari utungusha mana uri Imana itanga kubaho. Egura umutwe ndebe. Uyu mugoroba dukuye urupfu kuri uyu muntu. Ntitwakwita ku byo yakoze, ntitwakwita ku nzira yagendeyemo, ariko murengere na nyuma y'ibindi byose ukomeza gutanga kubaho. Akira kubaho kuzanywe n'Imana mu izina rya Yesu. Rambura ibiganza wakirerwa Imana irakurengeye. Ndagira ngo musubire mu myanya yanyu mu izina rya Yesu. Ushobora kuba bari kuzahura nayo bigutunguye kandi ukayigwa. Nari mfite umugambi wo kutari butinde, n'ubundi umuntu wumva imbaraga z'Imana zimufite akaba yizera ko amaboko yari amufite amurekuye, ndagira ngo ahaguruka atere haleluya eshatu n'ategeko ribihana.
nicyo gihe cyawe cyo kubaho. Muhaguruke mbaheshe umugisha mutahe. Ntabwo afite umwanya wo kuvuga ibintu byinshi. Hari abantu Imana ishobora kuduteranya gutya igendereye umuntu umwe, ariko Imana igira amaso ikareba ikamenya umuntu uko yaturutse kure. Uzi isengero yarenze kugira ngo ave i Nyamirambaza, ariko mudushimire Imana, Imana yacu igira amaso. Oya, nimuyiramburira amaboko, Imana yacu irareba. Abemera kureba nimuyitinze y'ibiganza. Abemera ko Imana yacu ireba dutinze ibiganza. Tera haleluya. Ubu tuvugana, ndabona hari abantu barimo babahuka. Ubu tuvugana, ndimo ndabona. Komeza utinze y'ibiganza, ugira ikintu kimwe cyangwa bibiri ubwira Imana. Uyibyire ngo, Mana ndi imbere yawe, ndi imbere y'ubwiza bwawe, ndashaka kukumva, ndashaka kukubona. Nicyo gihe. Hari ibintu Imana irimo igenderemo, hari ibintu Imana irimo igenda ikora. Ndimo ndabona hari ibintu irimo ikora. Dutegetse, dusabye, turinginze mu izina rya Yesu. Dutegetse imbaraga z'umwijima, dusabye umwuka wera kugenderera abantu. Twakiriye ubutabazi, iri joro ryo gutabaza. Abantu nibahure nawe, nibakire ku mbaraga, nibakire amavuta, nibakire uburinzi, nibakire kubohoka, nibakire Imana. Dore Imana ije guhagararana nawe, Imana ije gukorana nawe, Imana ije guhagarara hariya byari byanze, Imana ije kuvugana nawe, Imana ije kukurengera, Imana ije kugukiza, Imana ije kugutabara. Tera haleluya gatatu. Asate, asate. Ndagira ngo dushimire Imana. Kuwa kane dufite amateraniro hano, ibindi tuzabikomeza kuwa kane, ariko kuwa gatanu naho dufite iteraniro hano. Kiriya cyumweru cyo hirya ntabwo tuzaterana ariko wa mbere, tuzongera guterana hano kuwa mbere icyunamo kivuyemo. Kandi turabasaba ko abantu mwese musenga muba mugomba kubahiriza gahunda za leta. Nicyo kimenyetso cy'umuntu udasenga. Nta muntu usenga w'ikigande. Umuntu usenga yumvira leta. Ubuyobozi buba bwarashyizweho n'Imana. Iyo utumvira rero leta, ntuzanumvira n'Imana. Ubwo rero gahunda zose mukagenda muzibamo, muzisengera nk'abanyamasengesho, mugira gute mwese mugenda mukumira ibintu byinshi, ingengabitekerezo n'ibindi byose, ariko mukagenda bigaragara ko mukijijwe ukuboko kw'Imana kuri ku buzima bwanyu. Ibyo byose nizeye ko muzabikora, kuko nzi ko muri abanyamasengesho, muri abanyamwuka. Uku kubise biri hasi, usengere buri ntara yose, uyingingire. Ubu mubona muri aha nuko hari amahoro Imana yaduhaye. Ubu mugiye kuryama, hari abasore bagiye kurara bahagaze kugira ngo wewe usinzire. Nta kindi kintu wabahemba uretse kubasengera. Nta kiguzi wabona waho umusirikare cyangwa umupolisi. Arara rirya joro yitanze. Iyo twebwe tugiye kuryama babakanuye. Ubwo rero ni ukufata amasengesho natwe tukasenga ngo ikintu kibarushya cyose gikurwe mu nzira. Abantu bakizwe, abantu bareka ubusinzi, abantu bareka ubugambanyi, abantu bagira gute. Ujye ubona ko iyo tugeze mu cyunamo hari abantu batangira gushakisha amagambo asesereza. Bariya ni abapagani, mureke turafatisha amasengesho kariya kanwa tugakumire mu izina rya Yesu. Ndumva mutavuze ngo amena, sinzi impamvu zanyu.
ibyo rero tugomba kubikora nk'abantu basenga kandi tugatahereza umugozi umwe. Reka mujyane n'Imana n'amahoro ya Kristo no gufashwa n'umwuka wera. Imana ibagende imbere, tuzasubira. Mwakire umugisha w'Imana.